none cyakabiri acura ziriya mpunzi ashiraho umuntu ubwiyunge bw'abanyarwanda icyo kintu ni ibintu ndamukunda nyuma yuko dukoranye ikiganiro sinzi niba ari amabanga ikiganiro twakoranye uvuga ko afande makenga aguhamagaye wamwitaba cyangwa wifuza ko mwavugana yaba yarageza guhamagaraho mwamwageze muvuganaho dukeneye rassemble ugomba gushira abantu bose imitima y'abantu bose ikamuruhukiraho uvuga ngiye nkunda excellence nyakubahwa Paul Kagame kuko yaciye mu muriro cya mbere agaruka genocide yari gukorerwa abatutsi mu Rwanda perezida w'u Rwanda nyakubahwa perezida Paul Kagame yafashe initiative yo guhagarika genocide yari gukorerwa abatutsi ndakimushimira cyane none cya kabiri acura ziriya mpunzi ashiraho umuntu ubwiyunge bw'abanyarwanda icyo kintu ni ibintu ndamukunda turarambiwe natwe dukeneye intambara revolution imaze igihe kirekire ariko ikintu cyo wari umaze kuvuga kiriho kandi ibyo nkubwira njye nabibayemo niho twakorana deba hazayuruza dukorane deba ambira tikazara mu byuvuze burabenshi hazagire umuntu wo muri from Congo dukorane deba si la politique du Congo si la transformation socio-économique du Congo dukorane si la sociale du Congo ambira tikazara mu byuvuze no kubesha abagizi bunagana uva abasore bajyaga mu nkotanyi wabahaga ibari bajyana bavuye masisi bavuye simubye musengeri ngabari hanigoma turaziranya cyane nagasuku baje kundeba kuva he chef de gouvernement dufashe ko ni bamfashe no kugira ngo Guverineri Moto Mupenda ampereza iki document affectation nandi kumwe n'umugabo witwa Rurenga aracyahari twagiye goma hamwe nawe Rurenga n'umugabo witwa Nkuzimana n'umugabo witwa Kwezi bangira chef de gouvernement mfite imyaka 24 ariko objectif y'abanye politique kujyana kwari kwira ngo ndatanga ibibari by'abana bavuye imasisi bavuye ibibwe bavuye inyanzare bavuye imirangi bajya muri FPR ariko motif bagiye mutorere bagiye makerere ku université bakavuga nkunda navuga makenga navuga serufuri navuga Moise Nyabugabo ibihe byiza kuri we mukunzi wa Bwiza TV na bwiza.com reka tukuramutse kandi tugushimire wowe ukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi nk'uko mubibona rero imbere yanjye ndi kumwe na Fande Colonel Kazarama twaheruka kuganira ubwo twavuga ku bintu bitandukanye birimo imiyoborere uko yabaye umuyobozi na situasi ihari Afande ndakuramukije turakwikirije muri aho umeze mute Afande meze bon turashimira imana duherukana dukorana ikiganiro cya kiganiro hari impact cyaba cyarageze cyagize impact kuko twabonye abantu benshi baba intervenant buri umuntu avuga uko abyumva ariko benshi baragishimye mu by'ukuri abantu benshi ntibari bazi igihe ukuntu M23 yatangiye ntibari bazi struggle twaciyemo n'ubu ngubu uko bigenda yego ariko cyafunguye abantu benshi cyafunguye abantu benshi comment nyinshi nari nagiye nzibona bavuga ko wakoze neza bavuga ko utarukwiye kuvuga kuriya ariko ibyo niko bigenda kenshi ku nkuru ishobora kugira impact cyangwa se inkuru ifite ikivuze ku bantu benshi abantu ntibabura gutanga ibitekerezo bitandukanye icyo ndeba noneho twari twasezeranije abantu tuvuga ngo tuzaganira ku kintu cya reconciliation cyangwa se ubumwe n'ubwiyunge bitandira reconciliation turebe uyu munsi turava mu buryo muri rusange turebye nkawe nk'umuntu wabaye umuyobozi ukaba umusirikare Eastern Congo ubwo Eastern Congo ni Est ya Congo cyangwa se uburasirazuba bwa Congo bubamo amoko atandukanye ndetse bushobora kuba yaze kuyandusha bubamo imitwe yitwaje ibirwanisho bubamo amashyaka menshi
niki kintu gishobora guhuza ya moko yo muri Stan Congo akabasha gukorera hamwe gushyira hamwe cyane ko yo turiya muri rugamba aya moko ya mu rugamba ruhari ubwo ni mu ntambara zihari aya moko yamaze kuba separated yabaye yaratandukanye usangwa abazarendo biganjemo abumva ubugamutse wajya kureba muri M23 ugasanga baravance wajya kureba muri hari byama byinshi CPRS APCRS EPCRN CMC hari byama byinshi wajya kureba ugasanga abanyamurenge bari hari cyo afande niki kintu gishobora gutuma aba baturage batuye hano bashobora kumwe nizi ntambara za hato na hato zikava nibyo mu byukuri ni ikibazo gikomeye cyane nge nibuka muri 1992 haje ibazo by'amoko abamwe ibintu byitwa amayimayi aribo bangirima abamo za magrivi yego birukana nibuka muri Rubero muri territoire ya Rubero no muri Nord Kivu birukana abantu bose bavuga ikinyarwanda batutsi bari bafite inka nyinshi cyane muri Ruhofu yego barabirukana Mobutu icyo gihe yohereza ingabo habaho icyo bita operation mbata yego niho byatangira umva 1992 kugeza uyu munsi ni imyaka myinshi cyane muri Rubero muri Kanyabayonga muri Kanyabayonga ruguru aba operation yitwa operation mbata ndibuka nyuma yaho ibintu birananirana abatutsi babagayo n'abahutu barabirukana muri Rubero muri Barikare yego bica abapadiri bari abarwandophone hafi ya padiri yitwa Ndyanabo yari kiriwa paruwasi intoto yego ibintu naho byatangiriye icyo gihe rero kuva icyo gihe kugeza uyu munsi nta bumuntu ubwinjye bwahabaye nta reconciliation yahabaye yego ahubwo byasumbije uko haje abasirikare b'abadsp mu gutoreza ingabo zimurinda zitwaga abadsp baraza ahubwo nabo baza kurya inka z'abaturage yego babaga imweso abandi bakabitongo irwindi bakabigoma bakaba ingungu ahubwo bafata inka barazirya abaturage barusheho icyo bita mu gifaransa toute les tissus socio-économiques irashwanyuka ubukungu bwari bwa kiriya gihugu yego bushingiye ku buhinzi ubworozi bwose buragenda burasenyuka tukiraho haziramo guhunga kw'impunzi z'abanyarwanda miliyoni eshatu yego zijya mugunga zijya kibumba zijya katare zijya kayindo zari nkambi nini cyane ubwo ni muri teritwari ya Rucuro teritwari ya Rucuro na teritwari ya Masisi not ahubwo ya Nyiragongo yego hari ya Mugunga ni Nyiragongo yego yego bamaze kuhagera ibintu byose barariye bazanamo haramo na FDLR izo FDLR zari zirimo zirya inka zirukana n'abatutsi bagiye babo mu Rwanda urumva nakubye ya kintu turi ku kintu kimwe ubumwe n'ubwiyunge reconciliation yego abatutsi nibuka itongo nari ndi chef de groupement de tongo 94 abatutsi bavuye igihondo abatutsi wa kongomani ko rw'abamoko yego yego zibimbajije yego yego bavuye hano yitwa gihondo za Nyanzare za Bambo za Bishusha za Birambizo za Kicanga za Mweso tongo yonyine baciye itongo aho nari nyoboraga yego ndibuka hari mu nkambi na Gikatare hariho general rwarakabije cyo yari diete na colonel yego njye nagiye kumureba bakuzaniraga kawa ntacyo murakoze general rwarakabije nagiye kubona avuga ati rero njye mfite bene wacu batinya umutekano muke bagiye kujya mu Rwanda ariko hani Katare ikayindo hari nkambi z'abanyarwanda zirimo na FDLR yego jenoside yakorewe mu Rwanda muramenye mu dukingira umutekano uriya mugabo ni umugabo mwiza cyane general rwarakabije yego aravuga ati nta n'umwe wemerewe gukora ku muntu uri kuhunga ati kandi duhahira iwanyu itongo urumve iyo bibaye haba ikibazo yego njya kubona n'abayobozi baba kontenja bacunga inkambi nkubije ko twambukije abantu banyura Igatare basize inka zabo amazu yabaga asenyutse bagenda bari kurira ariko Imana ishimwe ko bageze mu Rwanda amahoro nibo abana babo uyu munsi turi kumwe n'abari abasirikare rero icyo gihe
ibintu byarushaho kuba bibi haba intambara z'amoko imitungo yose ari masisi hari bikuye by'inka fami nyinshi cyane nabandi mirimo y'abandi barayijyana rero kucyo kibazo gihari haba intambara z'amoko abandandi banga barwandophone kuko kugira ngo uve goma ujya beni abandandi baravuga ati ntabwo bishoboka mutunyure muri territoire ugiye igisangani ugiye ituri abandandi baravuga ati mwebwe barwandophone abahutu ntimwemere kuhanyura yego guverineri Kahongya yandika ibaruwa ivuga ati nta muntu mu rwandophone yemera kunyura beni yego abantu barabatwika barabarya n'uwavuze ngo aratambutse bakamutwika bakamurya yego barabica inka ziranyagwa nibuka na bene wacu igihe cy'intambara ya RCD RCD abasirikare bacu barajya bagira rubero bajya gufata inka z'abandi z'abandandi kuzirya kuzirya bajya kugwana nk'abatagwanye jaduyi yari ingabo zivuye Kinshasa zige zikanyabayonga na rubero basahura maka kw'abandandi inka z'abandandi z'abandandi icyo gihe nkemere ko urumva di notre part abandandi birukanye barwandophone barabariye nabo banyaze inka zabo izo conflit ziragomeza zirakomeza abahunde n'abanyanga baravuga ati ntidushaka zirute abanyanga ntidushaka abarwandophone hano iwacu wari karere rituye abanyanga zampati ukamanuka iyo za Boreusa za Ikobo groupe ma Kisimba ukagira wari kare ku territoire habaga barwandophone barabirukana bose barabirukana yego ukuvuga kiriya gihugu gikeneyemo ubumwe n'ubwiyunge reconciliation yego noneho tujye ku kibazo fondation yaturuka kugira ngo bitangire Kinshasa government ya Kinshasa ntabwo yashobora kurekonsiliya bari abantu icya mbere urohereza ministre nabaje kubarekonsiliya ntibazi igiswahili ntibazi ikinyarwanda bavugira ingara gusa uje kurekonsiliya abantu uzana interprete kandi icyo abaje gukora abaje gushaka ya peredieme kafu franga bahaye gafaranga bigendere yego ni ka mission frais de mission ikindi hariya tous les tissus socio-économiques ya rasenyutse imihanda ya rasenyutse amazu abantu basize amazu yabo garasenyutse kandi bakamye ngo umwana runako yasenye bakabamuzi bamwizi umuntu baricanye abantu bene wacu bari mu Rwanda bahunze abatutsi bakongomana yego imirima yabo yaragiye umunsi bayihaye amatitre bayahereza abandi bantu urumva ikibazo ko atari ikibazo ikibazo none urava mu Rwanda uzu usanga umurima gwawe leta amaze ku desaffecta hundi muntu yishyira abandi bantu ishyiramo abandi bantu basha izo ni conflit contentieux zigomba gukemuka muri ya commission ya unité et réconciliation unité vérité unité et vérité et réconciliation bisaba le sage kugira ngo bikemuke bisaba abantu mbese njye nabifata tukareba ukuntu u Rwanda rwaje gukora ubumwe n'ubwiyunge kuko dufite ahantu twakwigira Rwanda abantu bica baricanye basanga bishimiramba ababyeyi babo barabisha bakoze jenoside akorewe abatutsi ariko babirengaho baravuga tubane yego ariko habaye processus yo kwigisha kugira ngo habe yo pardon niko habaye nyakubahwa perezida wa repubulika u Rwanda Paul Kagame son excellence Paul Kagame kugira ngo arenge ku iyo page ahuza abanyarwanda imitima y'abanyarwanda yari yarasenyutse ayihuze hamwe bongere babe umuntu umwe ubaka igihugu iwacu rero naho hakeneye icyo kintu cya unité réconciliation ubumwe n'ubwiyunge ugashiraho na justice uko justice utabera utabera bugomba koherekeza icyo kintu kuko ndagwa umufama ejo bundi bafashe abantu barabatwika babacimitwe barabarya ni kare abatutsi babatwitse Kindu babatwitse Kinshasa babatwitse Goma basahuye inka z'abantu abana bitwa badomi bahari ibukombo izindi baranazitemagura baranazirasa barazitema abantu bari gutima inka z'abatutsi ni bene wacu abahutu
nabo bari kubyumva rero yo kurepara iyo mitima isaba un haut cadre isaba abasage isaba kubaka icyo kintu kugira abantu bongere niba abantu tubacyuye bavuye mu Rwanda baje kugira ngo bakirwe muri communauté iyo basanze hagoba kubaho icyo kintu cya unité et réconciliation. Ego exemple ngo haye hanje mfite amazu ma parcelle 60 igoma fitia titre ibyangombwa byose nandikiye gouverneur akora commission asanga juste bihari ariko arambira ntaho nagarura ibintu by'abantu bo muri M23 parcelle zingo barazituye maze kuganya ndi hano ngo gaye maze kuganya deux procès fitia ni deux procès bukavu yo muri famille yange batse famille yange kuko kuzina rya kanyamuhanda gusa baka deux parcelles gouverneur azibaka amazu dufitiye titre na président yaranditse na conseil spécial wa président président de président qui sait que muri 2020 tu kimeranye neza kimeranye meza na hano mu Rwanda n'u Rwanda je m'excuse yaje kwandika abira François Beyango watusubize mu byacu akora enquête asanga dufite tous les documents comme nous sommes des rwandophones turi abanyarwanda bakongomani niko nabivuga cyangwa abakongomani bavuga ikinyarwanda yego cyangwa abarwandophone dans d'autres termes kona ngo twihakane icyo turi cyo imitungo yacu yose barayanye General Makenga baje nyipa inzu ye iri ku mazi yaguze ku mafaranga ye ndayizi iri ngabasirikare ba leta General Baudouin inzu irimo auditeur de garnison abone wenda mpashe kuvuga yego ndibuka ibinza Colonel Jimmy twigeze kora enquête dusanga imirimo yabo yibinza barayijanye yego donc kandi bashira mu zindi titre c'est-à-dire kuyo kintu cy'umwe n'ubwiyunge gisaba une commission igomba guhuza imitima y'abakongomani urukumbi rwangano rwaturutse kera na kabiri ruraza birukana abantu ngo nitubatake mu Kabanyarwanda yikobo iruhofu ruraza abanyangati natwe nitubashaka turabirukanye ruraza abahutu ati twirukanye abatutsi turiye n'inka zabo byarabaye yego ako saba abahutu bose cimesikize yego niba ari abakombata barabigize ngo n'abanyatura barya inka z'abatutsi icyo kintu rero cy'umwe n'ubwiyunge gisaba kugira ngo habeho ni commission de réconciliation igomba guhuza abantu ariko akabamo na vérité et justice ukuri ubutabera nyine bugukuri ubutabera buvuga ukuri kuko niba umuntu yarishe umuntu w'umuntu ntabwo bizaza birangiye na persi wowe nyicyura umuntu mfite umwana wa mushiki wanjye uriya wiswe Jire Murunda undi yitwa Bit Claude Bizi aherutse kumwica ngo niko ari umwana sinzi iyo bapfuye yari perezida wa communauté hutu wa jeunesse communauté hutu Kinshasa Murunda aramwica hari umukobwa exemple nguhaye meki wavuye igicanga umugabo witwa Vianney je pense yakoraga amahoni je gusa acitonga nyuzi murimbi witwa Bitezera mwica ariko mbona abaye FDLR mwana uko n'umututsi kazi byanteye kurakara ndavuga ati no abantu ndekrita ruko defense yego ndiye ndekrita ruko defense fata murumuna wanjye witwa Bitunguramye fata mukuru wanjye witwa Nikora mfata uwana witwa Rwanamiza vugana Colonel Kabundi vugana Colonel Damascene yitana Colonel Damascene yitana Colonel Mahano ndabye ati ngiyewe tugiye kumobiliza abaturage bacu bareke kwica bareke guhisha FDLR bareke no guhisha ziranyatura tukere ya Roko Defense udufite Roko Defense zirenga 150 zirinda muri karitsiye iwanyu zirinda muri karitsiye iwacu ubu ntago FDLR yahagera ntago nyatura yahagera passage ya murimbi kugera bishuje gicanga ni njye yakoze iyi initiative afande arabizi afande nde fani Makenga arabizi yenda arabashimiye abo bana arabahamagara abashimiye initiative bakoze bagera mu 140 hafi mu gobe hafi 200 aravuga ati no niyo bibaye byo kwica bene wacu ngo nikara abatutsi banyuze hano turebere abana baragenda bahabwa amafunzo garoko defense ariko ni initiative nyina kereye ndayikereya ndabahamagara conference video mufate initiative yo kwicungira umutekano
bitaba ibyo muzashira tabiye buzashira bari babamaze biteze ramaze kwica abantu barenga 600 hariya yego bo biteze aba muri nyatura yishe na se na nyina arabahamba yarabiciye ubwe ise na nyina arabica ndavuga ati no sinturagumya kurebera irakonera kabundi irakonera damasene irakonera imano ati badukora iki ati rero dutumire ba famiye yawe kuri iwanyu ndabikora kandi birashoboka birafatika umunsi tafazara abantu bari guca hariya tongo bakagenda sadire ubumwe n'ubwiyunge nibyo bizatuma imitima y'abantu iruhuka abantu bashyiraho pardon baba babarirane ibyaha bikomeye cyane nka crime contre l'humanité crime de guerre assassinat cible n'ibindi bihanwe turebe ko est-ce qu'ibyajya muri justice yego ariko icyo kintu kigomba kutangira kubaze nuzaza gatagasanga isambuye barayimunyaze tumusubize ibye tumusubize mu byo nkanje ningeri wanje nje bazana bisubiza nta nicyo mvuze ko mfite ibyangombwa sinuye ko ari mu kwanje kuko ariko bumvaga yuko bara batazagaruka bumvaga ko nta muntu uzagaruka ntabwo muntu uzagaruka voilà mu bumwe n'ubwiyunge naho ngano nshatse kuvuga hariho bumwe n'ubwiyunge ni cohésion nationale abaturage bose bo muri Instagram wo kuvuze ituri abahema bari kubica abarendu bakica n'abahema hanga yo reconciliation abareba muri Sud-Kivu babaza abanyamurenge ababembe bakica abanyamurenge n'abanyamurenge bakicana iki ni kindi kibazo kiri muri Sud-Kivu uri kumva ntago muri Bukavu wajyamo ngo rurandophone ngo urabonemo ikibanza baravuga ati uko munyarwanda icyo kintu rero cyamoko abantu bari baze bubakira ku moko politique bakira ku moko iyo ntago ari politique irasenya yego abantu bagomba kubakira kuri valeur ubushobozi hakaba ari programme de société nziza iyo programme de société akaba ari abantu bareba est-ce que programme de société itumariye iki leader turamukunda kuko ari mwene wacu umuhutu ari umututsi no gomba kumukunda kuko afite programme de société nziza izanira abakongomani bose iterambere n'umuntu ubwiyunge kubera ko ya separation iri kuzamo hagati tubura umuyobozi nibyo uri community y'abahutu ukumva ko abahutu ari ugomba gushyira ku mwanya wa mbere cyangwa se niba community y'abatutsi ari bo bagomba kuza imbere cyangwa se niba umuntu ugashaka kubashyira imbere bene wanyu wibuke ko uri muri akire yabanze bava muri za community wajyanye hirya rero muri iki kubivuga ikintu kijyana na reconciliation umwe n'ubwiyunge cyane cyane ubwo yumva yuzenye yo reconciliation bivuze ngo unit and reconciliation uvanga no kuba umwe abantu bagasiga ibyo bapfuye bakomwe niba hari n'uwakoze icyaha akajyanwa cyangwa bakaho gusabana imbabazi ariko afande bibuke ko ibyo byose tuvuga reconciliation muri iki kuvuga kirimo intambara ubwo byashoboka gute uyu munsi birashoboka ya tugomba gutega ntago tuzubaka tuvuga ati ibintu byose bizazira rimwe ko twageze Goma twageze Bukavu aho turi kandi kankubwira akazi ko M23 yakoze karakomeye karakomeye bari abasore bakoze akazi gakomeye cyane nabo gushimira mukuri k'Imana kuko ukurikije urucuro hari urucuro ibuka ko habaga FDLR bacaga abantu mitwe hari kidnapping hari ndiriza FDR hari ndiriza bazarendo hari abarudi hari FRDS bira bihubi n'ibihumbi byose kugira ngo bidegaje bikore hari hakoreshwa imbaraga nyinshi z'umurengera ariko ese reconciliation izakogwa ariko twageze Goma ko kazi kasaba kandi ari muziki ariko ahantu abantu bari bagomba gutangira reconciliation nibyo nakubwiye tukigana iby'u Rwanda rwakoze agatangira kuvuga ati ese hago twareba utangira kuvuga ati okay bene wacu bagiye gutaha tukadota un programme projet de société none twamara kudota projet de société hakabaho commission mu projet de société kuko ugomba kuba ufite manifeste yego M23 ugomba kugira manifeste Japan irahari irahari kuko urumva ntiwagira koze ngo ubure manifeste irahari manifeste irahari kuko ndabizi Perezida Bertrand Bisimwa yarabikoze n'ibindi twanarabikoranye hariho code de bonne conduite ndazizi zirahari zigenga abasirikare bakoze amakosa kandi zishariye
code bonne conduite zirahari cyo kintu ndibuka koneri nzenze yagitegura na babo yize kugitegura ikintu nari nshaka kugarukaho no kuvuga ati tugomba kureba iraye ndo bimaze gufatwa nini cyane ese tubyaze mu guhe musabo mu myaka ibiri tukavuga ati twatangirira turebe muri projet de société yacu commission ya réconciliation vérité réconciliation iyi commission bene wacu niba tucyura impunzi zacu zizaza bazakigwa gute hakabaho plan ya contingence yego iyo plan contingence igomba ko haba niyo kuvuga abantu nibaza muri société zabakirute tugashiraho comité izo komite tuvara uko abantu bagomba gutaha yego ari nuko bagomba kubaho bagomba kubaho yes ari nuko bagomba gukora gukora ko ntago zabazana none ngo bicisha inzara ntago zabazana ntawe utafite plan ya contingence hagomba kubaho de plan de contingence hakabaho ama site gari approprié babantu bagomba gusohoreramo yego gama site ngakaba aménager aménager no kuvuga gategugwa kandi gama site kakaba gari sécurité gari sécurisé pliton none yo plan de contingence ariko akaba ari komite kuko azaza avuga ati mbonye umuntu wanyiciye yewe nguru nakanyiciye mbonye umuntu wandiri nka zanje c'est ya komite ya commission ya reconciliation ikabihari ariko kazi kayo yego ikabiteguwe kuko turukwagura igihugu kiri kuba kinini cyane kandi imitima y'abantu irashari hari no abantu meki uziko byageze no mu niveau umuntu yabona umututsi akiruka wewe ngo mbonye umututsi we kuko hari hajemo FDL zirangije imyaka 25-30 zabibye urwango rwa ideologie génocidaire yo kwangisha bari abantu bahariya umututsi ku buryo bamubona ni umuturanyi akiruka no akiruka akavuga ati kuko mu mutima gwe afitemo ya ideologie ya FDL n'est-ce pas bya bindi byabaga hano by'interahamwe zigishijwe muri leta ya Habyarimana babijyanye byabaye transferred byagiye hari hakurya rero dukeneye kugira ngo nutashe nawe atihorera ati mwandiri inka mwanyiciye mushiki wanjye kuri mukobwa ngo byiye atari kwagomba kubikiye comité de conciliation akari ko kazi kayo arbitrage ça c'est un hakabaho mwiyo ntunza mwiyo plan de contingence ariko wibuke ko iyo reconciliation ibaho igihe abantu bari hamwe kubera ko okay ni plan bivuga we ni plan ariko iyo reconciliation for example umuntu uri mu nkambi hari n'uwenda n'uwasigaye noneho urebe muri ko muri East Congo East cyangwa East ya Congo East ya Congo hari ikibazo cyuko hari aba déplacé already bamaze kuva mu byo bari mu mujyi wa Goma hari n'abantu no bajye hanze y'igihugu hari n'abambutse imigabane icyo ntabwo ubona ko cyaba kigoye kuba ushobora kuvuga ngo urakora reconciliation plan ya reconciliation kandi abantu bari already babaye divise baba baratandukanye ntago bahari no gutaha ntago abantu bazatahira rimwe kuko urindi abantu bazatahira ngo bahuze ntago abantu bazatahira rimwe kuko retour est volontaire HCR irabivuga ntago uzajya mu nkambi ngo mutahe wakubita inkuru ntano ubushake gutaha ni ubushake n'est-ce pas retour est volontaire ça c'est un ariko mu yo retour volontaire il faut ubushize izo commission zizabikora yego none abantu nibataha kuko nibataha umwazaza none undaze ejo kandi se wenda haza abantu 500 yego ariko bateguriye ama site nabara bari mu bagiye bahunze iwawo niwe umuntu avuga ati ngiye mvuye irutsuru yego nsizu yangi iri cadastre sizu murima gwanje gwikaho gicura bikaho yego ngiye kuba mu nkambi musi y'ikivera yego kubyumva none ho ndavuga ati nange ndatashe mvuye mu nkambi z'ibyumba mvuye mu nkambi za ntashe hari aho bantu ni babiri batandukanye umwe avuga ati shaho rero wowe uratashe ariko bene wanyiro banyirukanye niba naragiye mu nkambi ngasanye nka zanje barasijyanye kaho zanje barazisoromye nirukanye na bene wa bantu kugira ngo bahuze avuga ati asika muri M23 se bene wanyu se banyirutseho asanje kazara mu mubwira toya
cyangwa nundi mubwira ati oya mugomba kubana ni fakte y'intambara niba hari n'ikintu bakoranye uvuga ati umurimo wanjye narasanze uhinga imyaka 20 yishura icyatishwa niko bakitaga kwatisha umurimo ariko bajya abantu bagomba kubasanga ubahuze abahunze n'abahunze bajya hanze n'abahunze de places internes ubahuze iyo komisiyo igomba kuhaba yihutirwa je pense que nicyo gitekerezo nari mfite kandi saho gusa hari n'abandi bagambaniranye n'abandi bicanye urumva ni ikibazo n'abandi bafungiranye byinshi asa bafunze abantu baruzuye kandi babagambaniye barahari icyo kintu gisaba ubwenge cyane ok dufata akaruhuko gato yangaruka nkubaza uburyo iki kintu cyako nindukuye kugikora banza wenda ufata akaruhuko yes tugarutse rero mutuve mu karuhuko afande ngira ngo nari nakubwiye ikibazo ngomba kubaza ninde muntu iri conciliation uravuga uburyo yakorwa plan ya societe cyangwa se projet ya societe nge ndibaza urumwe mu bantu bashinze M23 M23 igamije gushaka umutekano muri Stan Congo kuzana ikintu cy'imiyoborere ngo buriya akesho abantu ruzinga unity and conciliation ahantu habuze ubuyobozi uko baratatanye barabuze muri da hari M23 nkabo bayishinze kayibamo ejo bundi bahuza unasaba ko habamo ikintu cya rasambroma ubwo rasambroma kenshi nabo nibizaniye unit and reconciliation kuri wowe nka ninde nirihe ni ipfundo rishobora gupfundurirwa hehe bo hariya muri est ya Congo hari nk'amoko menshi harimo imitwe groupe za Romain irenga ijana na 40 yego wende uyu munsi yego harimo ba leader bashake community zigira ba leader babo harimo amashaka parti politique harimo n'imiryango tuzi imiryango myiza navuga umuryango w'abapadiri yumvuze imiryango umva aho nshaka kuvuga uje uvuze ngo umuryango w'abapadiri bari umuryango yego umuryango wa protestant ari umuryango yego umuryango wa adventist ari umuryango amatorero rero iyo unité reconciliation ni commission M23 yatangije urugamba rwo kwirangiza n'umutekano igomba kuba hejuru ikazana iyo programme none ika constitua abantu bose bari dasi tuvuge mu gihe cya CNDP afandura ya bitangije je me skize kuko yigeze kureconcilier abantu ituri abanyeturi bigeze kuza ani bituri bigeze kuza mu bwisa ndababona n'abantu bibukavu babaga muri mudundu 40 harimo abakoneri biyoyo akoneri Serafe nabo bigeze kuza badusanga hariya mu bwiza aho rero kumwe na Hunda yego twari nari mpari Hunda nawe mwarabanye witwa arabanye ari mu bantu bande Christian kujya muri MFA muri CNDP nibuka nigeze gufungwa nagiye gusansibiriza abantu ibonaga na bahutu n'abatutsi ngo babane bashire hamwe imbaraga zabo Guverineri Serufu aramfunga ubwo ibintu uvuga n'ubundi byari conciliation n'ubije kubijya n'andi kubijya reconciliation ngo kijomba habaga ikintu cyamuko abahutu n'abatutsi nabumvikanaga unja yongiye gutanga message ya reconciliation kugira ngo ni force zacu zari zamaze kuma zishaka kuhagera hariho 9e brigade ariyo yobewe na general Mayangara kiri kone 9e brigade njya gutanga message kujomba nari mfite inshuti ya family y'u mama witwa mama Kennedy nari Kennedy baramfunga afandi makenga avuga kuri radio avuga ati mufunze kazarama nimutamufungura nda advancinga kazarama tuvuka hamwe
Hano nzakamwibagirwa kanjya mwamwibutse navuga fandu jya wibuka ko bamfuna. Muvuka hamwe bawe na makenya. Yes tuvuka hamwe. Yoko wene Nyanza re? Nange ni Itongo. Ubwo tuvuka muri Sheferimwe. Yego. Akarere kamwe. Avuga kuri televiziyo kuri radio. Arahamagara avuga ati no kuri Okapi. Radio Okapi ati kazara mufunzwe. Nimutamufungura uri abe chef de groupe mawacu nimutamufungura nda advancing bagira ubwoba mayanga ariko ngo mutati wagegera we uze kuvugira abatutsi guhuza abahutu n'abatutsi kubera iki ndavuga ati tuzabana n'abahutu n'abatutsi nta uzabashira nushake munyice ndaba nzizukure ariko nari ngarutse tugiye mu bwiza afandirora yari yamaze guhuza abantu bo yituri ibyo mvuga niko kuri Hunda yahuje abantu bituri ituri abahema n'abarendu n'abangengeti n'abarabangengeri twibwo ngutyo bana azana hari ahuza bandandi n'abarwandophone abito akambaso general gakorere baza hari ya mubwiza ubu nuvuga ngo yahuzaga bandandi n'abahutu n'abatutsi n'abandandi n'abahutu n'abarwandophone none aza guhuza mwami bashari Mwami Bashari ni umuhunde n'uyoboye ira sheferi akahe ya kahembe Bashari kahembe mukoto kahembe mukoto kahembe mukoto Samuhuza nabande we amuhuza n'abarwandophone ko ntabumvikanaga Nuvuga ngo abarwandophone n'ubikanaga n'abandandi Icyo gihe Mwami Bashari nawe ntabwo bivikanaga na Muzehe Rasto ko Muzehe Rasto nawe ni notable Nabashara akavuga ati ni ngiye umwami hano Urwese avuga ko ari umwami Nuno washa na irasa kavuga wirukana ba Rwandophone ukabahemukira ntago tuzemera nibi bintu by'imisoro twirizogama. Nuno General aza kubahuza. Ubwo rukumbi bayi ntambwe kangahe? Ya kabiri. Ahuje abituri ahuje n'abarendu. Ahuje abandi na Rwandophone. Ahuje abandi na barona bakambaso baraza. Ahuje Bashari bakasanzu baraza. Ubwo ahuje Bashari na mo bakakorere. Yego. Rukumba? Nabandi buruce none ahoza abashari n'abahutu bagahariya urikumva agaruka ahazana abashi bamwendanga abashi se nabo muri noro kivu no babagaside kivu ariko urikumva nabo yabahuriye arabarasambura urikumva arabarasambura hamwe cyo gihe hari hariho ikintu kidasanzwe hari hamaze kuba décorage ya unité décorage ya unité hari kimakanuka general Rora na Serufuri Serufuri gouverneur na Rora hari mu kibazo cya leadership bombi ariko nacyo kitari cyane kuko nta bumvikanaga kuri principe general Rora avugaga ati twebwe ku Kinshasa note aho turi ku Kinshasa no guta imbaraga zacu niba nanze kujya kuba general commandant région n'indi kasayi nkabanje ariko wumve icyo gihe franchement bivuze n'abazadukurikira byumve sinari makenga yari tellement actif cyane kuko vizio ye sinari makenga general urajya kuza ava Kisangani ava Kasai yasanze ari general makenga ari gupirona abarwandophone inite z'abarwandophone zose mbese ugasanga niwe ari na tritrogene mbese niwe wagaragaraga muri izo mbese niwe ahuraga nabo ba komanda bose ababwira ati nono mbese wasanga revolution mu ntoki ze ariko gera muri FARDC cyangwa yari muri twari turi muri twari tumaze gukora integration ya gouvernement 1+4 ariko genre urajya kuza sanga Jean Makenga ana protect ikintu agifite kiri ku mutima. Yego. Noneho baza bashira hamwe. Nabandi ba komanda hari ba Colonel Faustin, ba Colonel Claude Mucho, ba Colonel Kabundi, ba Colonel Munyakazi, ba Colonel Simiti, ba Colonel Rugayi, uno babaye ba general abo bose. Ariko ugasanga du cœur faut du cœur. Akantu uvuze faut du cœur. Akantu umuntu usa nk'ufite ibanga. Umuntu usanga ufite ibanga rya mot de passe niko nabivuga yabaga ari General Makenga yabaga ari General Makenga General Rora araza amusanga afite ukuntu yubatse iforce nyuma icyo gihe General Makenga arakiri
afite nk'ibatayi ifite abasirikare 1500 yego nta hantu yarasaga duyiwarareho nini nongere mbivugeho sinari makenga ni commander azi commandement azi na enemy mudarimo enemy ararushe enemy afite imbaraga muramuraso afite commandement yego muri we donc ni natireye mwibyo bintu wambazaga ariko icyo kintu waruvuze nakweretse ko tude mu cyo gihe cya CNDP hari hamaze kubaho icyo gitekerezo cya reconciliation yego cyanatangiye no gufata umurongo cyatangiye no gufata umurongo ukumva cyari kimaze gufata umurongo pe muri M23 uyu munsi ndumva iyo programme iriho tukiri na hariya yariyo priorité ya Fanny Makenga yo guhuza abantu bose kubashyira hamwe kuza surtout aba rwandophone kuko bo bafite ikintu bahuriyeho umuco yego bahuriye ku muco bahuriye ku rurimi les valeurs républicaines bahuriye ku bintu byinshi cyane ati tuba umusemburo wo kuzana umuntu ubwiyunge abandi bose bakurikireho kandi tuprotege amoko yose yego na distribution ya pouvoir tugabane umuntu wese yire trouve abeho za representation narindimo nta kintu yabaga dihariya tukivubuka midi na ryaka kuryiwe yego tukivubuka tumara kugera hari rumangabo tugera ikavumu ahantu twabaye mushamba brigade nyinshi zitu za FARDC ziri kuturasa nta kintu afandi yaryaga ntasangiye nabo yego twarasangiraga tugera rumangabo nge sinarinzi nta jiko nagiraga naryaga iwe kazara muri yajyaga kumuvinga kazara muri ariko bene wacu nabo akanyibonamo ko ikintu representation cyari ikintu kumbe kirimo bene wacu barimo yego abantu bose niyo mpamvu wabonye n'impambi abantu batahunze icyo gihe nta nkambi zigeze zihunga ngo zige za goma nk'ubu ngubu abantu bose buzuye bagiye ntabwo bigeze bahunga donc c'est à dire unité et réconciliation yaba umusemburo wo kubaka igihugu abantu bose bashize hamwe nta macakubira turimo nicyo gitekerezo natakirashije icyo batabwe aba lidere rero bo bariho no gufata lidere za communauté des églises abayobozi ba paroisse ba musenyeri ugashaka bakuru imiryango hakabaho message autour ya M23 igakora iyo initiative kuko ishaka change ishaka amahinduka naho turindiye ngo nduzabe dukorera ntawe abandi bose baza bajuininga none se afande kubona ukurikije uyu munsi uko bimeze ubona ko no muri M23 mwebwe ubwanyu hari bitarakunda kuko niba bamwe muri mwe mukiri hanze mutarabasha kugenda kandi ntabwo bavuga ngo ni ubwoko runaka n'iki ubona ari abantu batandukanye benshi ibintu byapfa gukunda icyo kintu kitarabasha guhera imbere iwanyu muri mwebwe icyo muri M23 icyo nge nshaka kukubwira guha message twe nk'abasirikare ntabwo twabwirizwa kugenda twe nk'abasirikare ntabwo twanabwirizwa no kugenda uti ntabwo twabwirizwa kugenda twe nk'abasirikare twe turi abasirikare njye ndi umusirikare ntabwo ntabwo twabwirizwa kugenda njye kuba ntanaragiye uyu munsi niko narashwe kubera ko ndi kajorite nararashwe njya kwa muganga ariko ndi tayari kugenda ariko ubushize wambwiye ko utigeze uvugana utaravugana na Fande Makenga ndetse utegereje ko yaguhamagara kandi aguhamagara hari ibyo wamubwira ya Makenga kumpa General Makenga kumpamagara atampamagara nagenda ampamagara byaba byiza cyane kusubya akanamenya umufasi wa Nyamezuti ko ndi umufasi agomba kumenya ubuzima bwanjye n'ubuzima bw'abana banjye kuko biramushinzwe mu nshingano afite aranshinzwe umufasi we mu nshingano afite ashinzwe n'imiryango yanjye kuko ni leader ariko kumpamagara byaba byiza cyane ariko atanampamagaye njye ngo nzagenda kuko nta bariyeri nta nubwo ashobora bariyeri yanjye njyewe bekika nkubyiza ukuri niko kuri kwipamo ntawashyira bariyeri yo kubwira no gutaha mu gihugu ntawashyira bariyeri kuko ntawarajya muri M23 iyo bariyeri ntihaba na M23 ubwayo
ejo bundi nabonye bivuga ko ihamagara abantu kuza ariko se twe nk'abanyamakuru kwibaza niba uyu munsi muri mu Rwanda hari ba koloneli barenze 10 cyangwa se 10 cyangwa se bari no munsi yabo wajya muri Uganda ugasanga nuko abaturage wenda bo ntibashobora no kugenda kubera ko bakeneye ko bahamagarwa kuba abaturage bo nuvuga ngo amahoro yabonetse ni leta izabahamagara ntegeza ishobora kuba leta ya Kongo n'urugira rya amahoro yabonetse cyangwa se M23 yazanye izindi mpinduka zishobora gutuma igira ijambo ryahamagara abaturage kuko uyu munsi niye hamagara abaturage ngo batayo ko nta gihugu ifite icyo uvuze ku basirikare batari bagenda ni benshi kurikije umubare ngo mfite statistique bari mu Rwanda na Uganda barenga 1000 ariko ikintu kiriho M23 ikoma gukora cyane conscience urumva abasirikare benshi twagwanyira ntambara CNDP yego hawa mistake turagwanira ejo bundi dufata goma abazungu ati muyivemo banaraturasa abandi bararasana dusubira na moto rasana ibyo bintu byose byaciye abantu intege ariko icyo nshaka kuvuga agomba kubikira icyo bita mu gifaransa le veille conscience couvert veille conscience hagomba kubaho ikintu cyo gushishikariza uzare n'ubwo ngo uteke ibiryo umwana ukabona ntagashaka kurya urabizi yego le veille de conscience igomba kuhaba umuyobozi ahoraho buri munsi umuyobozi ahozaho tu akavuga ati komanda runaka ni ibiki oh ngiye wabana banje nta muko gucyenda mudamu yaragwaye ariko ufera mesure bigomba kuzaza bara bose bagomba kuza ngiye uyu munsi kamhamagarire ba komanda bose bakiri hanze kuja kuri round hamagarira abasirikare bose bo hasi bose bagende bajuye niga kiriya kintu ni cyabo ha undi uzakora kuko umbe initere ko cyangwa se unit and reconciliation kwanze igomba ubwira kagomba kubikora cyangwa nayifite igomba guhera muri mwembe ngiyewe nibyo nakubyiye hano one show barrier yo gutaha iwacu icyambere gutaha wataha umuturage icyambere ariko wiyuke kuri umusirikare rekanzia ku gisirikare aha meki kankumbyire mu gisirikare iyo bagukuye mu gisirikare wakoze ikosa hari icyo bita code de bonne conduite militaire iyo code de bonne conduite yo komisiyo ishinzwe code de bonne conduite iraguhamagaza yakubwira Colonel Kazarama dore wakoze ikosa iri niri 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 donc kuko twe gutagira auditorat militaire tutafite justice militaire hariho icyo kintu cya code de bonne conduite iyo komisiyo ishinzwe code de bonne conduite iragutumiza dore wakoze icyaha iki niki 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 none ugomba gufungwa ukaburana mu iyo mbere ya komisiyo komisiyo yabona kwisobanura neza ikakureka igatanga report ni komisiyo ya gisirikare cyangwa naba ya gisirikare ariko komisiyo ya gisirikare ishinzwe code de bonne conduite noneho no mu gisivile hari cyo règlement d'ordre intérieur iyobora politique police iyobora niyo police iyobora politique ya yaba civile ariko mu gisirikare ni code de bonne conduite none iyo bonne conduite baraguhamagaza bamara guhamagaza ukisobanura wabona infraction wakoze icyambere warakoze trahison ubugambanyi aho baragufata bakagutuma muri organe cyangwa se bakutumira mu cyama akabamo organe ya discipline bakavuga dushingiye kuri umusirikare runaka wakoze ikosiri niri tumukuye mu gisirikare turamusezereye aho baragusezerera ugasigara umunyacama cyangwa se bakavuga ati tugukuye no mu cyama turakwirukanye mu cyama okay yego kuko nta wabyuka mu gitondo ngo Kazarama mwirukanye mu cyama hari procedure processus umuntu anyuramo ni ya commission ya code de bonne conduite iguhamagaza byarangiza ukajya babona ko ikibazo cyawe gikomeye bakujyana mu cyama cyama kigafata umwanzuro wo kukura mu cyama kukwirukana aho uragenda wakora ibyo cyangwa se bakagufunga turikumvikana ako bakagufunga kuko ntago ngiye wabyuka mu gitondo ngo rukanye runaka ntibishoboka aho baye dictator ntibishoboka ariko komisiyo ya bonne conduite iyo be bonne conduite irakuburanya ikagufunga jito akakuburanisha cyangwa si
bakakujyana mu cami cyama organe bishinzwe ikavuga ati okay dukurikiye kudushingiye kuri binini runaka akoze ubugambanye runaka akoze binini tumwirukanye mu gisirikare turamusezereye cyangwa si tumukuye mu cama ubwo kagenda ariko iyo procedure itari yaba uracyari ubukiri umunyamuryango none afan je kubaza cyo kimwe ntuje muri detail in details urambwira yego cyangwa aho mu cyama cyaye mu 23 mu kene unit and reconciliation yes tutayikeneye ntaho twa turi kujya okay muri famille umugore n'umugahoraga bakora reconciliation no mu muryango okay ubwo hanyuma hari abantu bavuze ko wowe ibyo wavuze mu kiganiro cy'ubushize utarukwe kubivuga nk'umusirikare niko byumva nawe no ngewe nje nahoze ndi G5 yes ukorana n'abaturage shinzwe na communication silence yanjye tavugishije ukuri no gusukura abantu kwashira mu cyobo kuko nje narabivuze avec âme conscience urukumva nje narabivugishije umutima gwanje n'imbere y'umuyobozi nabimubyira kuko aho kugira ngo ngewe mfate ikinyoma nsasire ku kinyoma twaba turi kwica kuko kuvuga haraho bifasha biruhura abantu birakorija birahindura gusumba guceceka kuko wundi ucecetse araceceka yaturika agakora ibibi agakora amahano kuko utavuze c'est-à-dire ngewe nahoze ndi G5 ndi na porte parole cya gatatu ndi mu bafondateur bakira cama batekereje baricara baratekereza n'umuyobozi naguha amateka turi bukavu ku twahuye na Fane General Makenga aduhamagara nkubyira ikindi meki uzi ko icyo gihe ndi bukavu General Etumba Didier Etumba yampamagara akambwira ati kazarama mwebwe ko muri abahutu vuze tele bantu abatutsi agiye gutangiza intambara mwatandukana nabo wowe turagukora gikinshasa wowe muri jitu wungirije tugahera nka colonel mutandukana n'abatutsi ndamubwira nahavuyeho ndi kurira kuko buri gihe nahoraga nawe yari nari ndi umusirikare ukundwa cyane General Bernard Arabizi General Baudouin Arabizi n'abandi ninge musirikare wa mbere Didier Etumba chef d'état major yakundaga ko twahoraga campaign za 100,000 dollars yes ko twahoraga mpaga amafaranga ntagura ibibanza nyina guraga ibibanza ko nabonaga intambara nihutiye kujya kubwira General Makenga kiri colonel iwe mu rugo yabonye ndi kurira ndavuga siko bafite ingenga bitekerezo kutandukanya abahutu n'abatutsi kandi umuntu umututsi ari umuntu umwe ari imbaraga zimwe none afandi bambiye gucya na gucya na gucya arangira ati ni ukuri ngwe arampisha ariko afata telefone ahamagara Kabila president Kabila ati chef d'état major ari kudivisa abasirikare yabye abahutu ngo be kubana n'abatutsi kandi ni ikosa mu gisirikare chef d'état major arongera bimbira ati kora kubyibanga kajya kuri vuga ngira fandi makega ati nge nzabana nawe nk'umuhutu n'umututsi twese tuvi ndimwe turi banyarwanda kugeza aho tuzapfira n'imiryango yacu urumva rero kubona ikintu kitari cyiza mfite ifaso nakimubwiramo ariko ikindi nge navuze ibiri ame conscience nabikora na statement kongera nkanabisubiramo kuko dukeneye ntabwo twahora buri munsi ngize intambara oya dukeneye ko wacu aba stable uko bamwe bajya ku ruhande uko amoko amwe ajya ku ruhande abandi bakajya ku ruhande abandi bakajya hariya bihora ari groupe z'intambara gusa zitirisho z'intambara gusa yes unité reconciliation nicyo kintu cyambere kigomba kudufasha navuze reconciliation itari mu team M23 seulement nabavuye mu nkambi batashe n'abakongomani bandi bahunze bose bakeneye reconciliation hakeneye reconciliation ya moko hakeneye reconciliation yo gushyira hamwe abantu bose bakagenda muri mood imwe muri vision imwe abantu badafitanye bya bintu by'inzika icyo kintu rero kizadufasha kugira ngo abantu bose bahaguruke bashyire imbaraga zabo hamwe imitima yomogwe ari wakoze icyaha kimuhanire ariko yumve ko nabaruhutse hano mu Rwanda hari abantu bakoze jenoside akora abatutsi bamafunga yarangiza igihano cy'agatakajya muri sosiyete abandi bahawe imbabazi icyo kintu ntabwo wagikikira kuko iwacu nakubwiye ko kiriho abari inka z'abandi
abafashe ibibanza by'abandi abafashe imirimo y'abandi uyu munsi nabandi bavuga ati tuzihorera stadir iyo reconciliation muri Congo utayikoze abana cohesion nationale wabunyiza inyuma y'igihe hanyuma afande wowe nk'umuntu wabaye na makenga mwari n'inshuti kuba mutari kumwe uyu munsi ikibazo Imamu bikobajije uyu munsi afande ni uri ku ruhembe. Ararwana yo yabasirikare abasivili byose urumva umusirikare ntiyase mu civili tujuru baragendana. Ako se kuri wowe ubwansubiza icyo kibazo kimwe nari nkubaje kuri wowe ubona urugamba M23 ririmo yabihuza n'icyo kintu cya reconciliation ejo rigiye gukina politique yo kwegera abaturage kwegera abantu hasi kwigisha Oui, urumva. Commanda baragwana ariko bafite nabakada. Bagomba gukora iyo kazi. Singoma commanda ngagwana cyo kuri iyo mikenga ni generali ni avuga yuko ari we visionnaire. Ni personne morale nabisimwa nka president we. Ariko bafite abandi structure, ma institution gakomba gukora iyo bintu. Kandi iyo bintu bidakozwe ni nko kuri abantu babana nkihuku ugafata ihuku n'imbe bakabishira mu nzima. Niba hari abantu uvuga ngo cyuye impunzi zirataje zisanze abandi bari mu gihugu yamugiriye mu murima yamwiciye umwana yamuririye inka urumvye kintu abantu zabatuza ute utari konsiliye abahutu nabandandi abandandi bavuga ni tubashaka kwacu rubero umwe muri abanyarwanda musubiri wanyu ifukwanze iyo mitima y'abantu kumanza bayagereza ukayishira hamwe ifu iyo mitima y'abantu ikoroha abantu bakemerana ubuze ikibazo cyanjye na Fani Makenga icya mbere ni umuyobozi wanjye cyakabiri sinigeze nkora trahizo sinigeze nkora trahizo ntabwo nayikora iyo mbaho kugenda mba naragiye muri Congo ndangije imyaka 12 mu Rwanda ntabagiye se batutsi b'abakongomani bagiye ni benshi bagiye n'abandi bariyo none singiye uko nagize na ONG nari nyoboye ONG ngasinya un protocole MOU na gouvernement mfite ubuzima gatozi ko ntagiye njye mfite ubuzima gatozi muri gouvernement muri leta ya Congo mfite ubuzima cyo bita personnalité juridique ya organisation nyoboye mfite MOU na gouvernement yampaye domaine zirenga 10 bamaze kumenya ko njyewe ndi umu M23 babimbaye batabizi bino bintu bisubiranyemo n'intambara barabinyambura ariko bari bamaze kumyima mfite na signature uyu madame la première ministre actuelle na présenté programme bampa personnalité juridique ya organisation nyoboye bampereza MOU mfite partnership na government iri signé urumva ya domaine zo zisumba nizo bera bahaye abanyamerika zisumba nizo bera bahaye bahaye abakenya baravuga ati uri mu M23 ntaho twabigwa turi kubiha abanyarwanda ndavuga ati okay ariko nyuma baravuga ati ndavuga ati kizagera stadire afani makenga cyambere ntiyanyica yandoga nakoze ikosa yamfunga ntabwo ndi ntabwo ndi kidani cyangwa se ngo mbe ndi special gusuma abandi ntiyarya yenyine ntariye yakora musane tukayisangiriramo duhuriye kuri objectif duhuriye ku rurimi duhuriye ku muco ni grand et petit frère muri famille ariko maze igihe mutavugana maze igihe tuvugana ni ibihe ariko nje nagenda ntanasabye na audience ahubwira ati kazara mari hano akanyakira kuko aranzi azi bravuru yanjye kandi bibuke meki ndi kurepresenta umuryango ukomeye je presente une communauté ifite 4 millions d'habitants je ndi umuhutu umukongomani ndi kurepresenta umuryango ufite miliyoni 4 nose wankora mari traité nkoreye mari tenatance donc nkoreye uke ni mari traité barabagukurikira utavuga ati nakazarama waramuterese na runa kuri maritrete na runa kuri maritrete wowe nyine wafungiye bare kana we ntakora ikintu kitari ngabahutu hashoboka se zuba muri Congo umunda ndakeneye umuhutu umuta keneye umututsi umututsi akeneye umuhutu muhonda akeneye umuhutu turakeneranye barakeneranye nizo mbaraga kandi ikindi dukeneye ko abantu bose ba represente mu cyama ukoze discrimination wa wifungiye uvuze ati bo ndashira abatutsi bene wacu gusa kwibatariyani ni umututsi asego ni umututsi brigade ndayiha umututsi asego ni umututsi
uburi ku expose ubwoko bwawe akabikora bigambire andi kuvuga bibaye hari ubikoze bibaye ashobora kubikora bigambire hari umuntu ubikoze yego ukaza uko barakira cyane kuko nkekezaho gutanga imyanya cyangwa ubuyobozi bishingira ku moko bishobora gushingira ku bushobozi abantu ariko mwayo moko ntago habuza ababikora non so avuga nkomoko y'abandandi kandi za competence bavuga zitarimo non so avuga abandandi ni community ifite 6 millions 6 millions y'abandandi harani 6 millions y'abandandi nta competence zirimo non so fashe batalyani zose ukaziherereza bene wanyu batutsi abandandi bakuyumvemo uzaje urubero gute uzaje si butembo kuyobora abandi ufite icyombo nimwe no umututsi ayo no umututsi batalyani komanda no umututsi brigade commanda n'umututsi kandi ukeneye ayo umututsi ukeneye none si umututsi azabona makuru cyane umundandi ukeneye umundandi n'uso umundandi n'umushira amazamya makuru gabene wabazingira ufo n'uso ushize izo famiye zawe ku gihugu ndikindi nitugera ubukavu ko guzagira n'igi ubabure asa ba commanda urugushiraho abantu bazaravuga ati no ko bene wacu batari mu kikimwe sivuze ngo biriyo oya ni umufano ndi gutanga example ya Congo turi muri unité de conciliation ariko agomba kuba ikintu cya representativité kavuga ati nidushira runaka hano abaho tubara barabiyumvamo kavuga ati ariko naka turi represent aho kano kabamo muri Congo kwa gasanzemo nidushiramo mundandi abandandi baravuga ati eh kuti iye muneyo tudeyo munembolera munembolera ah abandandi bavuga ati ah nusome representé nushiraho unuvuga ati mbote mbote nabino sango nini maramu bara bakongomani bavuga ati eh biso pe tuza representer na iloko wana isabe iloko abarwandete ter colonel furani kabengera zakuna ah bana nabiso bazana kati abana bacu barimo umubyeyi uguhaye umwana we iki yakimana igiki hacyo umuntu uguhaye amaraso ye gaze gabane nawe izo sizo mbaraga ariko ufashe bene wanyu bayo ni bene wanyu isuwayo azabona makuru ki mu bahunde abahunde muri baraza y'abahunde bazamuha amakuru ariko ari umuhunde arinjira nyirasenge akavuga ati hano hari bivuzwe stadire kubaka ikintu cyarabuye ko ni leadership ikenewe igomba kubamo abantu bose ikintu ni kinini tuvuge no rukivuyo nyine ni nini sidi kivu este ya Congo ni igihugu twebwe ntago turi kugenda mu kantu ka cooperative ka company turi kugenda mu afande kazarama ubona ko tuvuge ubuyobozi buramutse bushyizweho bushingiye ku moko byo ntibyari ikibazo abantu bayimiriza amoko imbere amoko nakubyi hagomba kuba za representative udashingiye ku moko ayo moko sigo ntago afite abantu bari intelligence bize none si ufite ubwoko bwo kabari gushira imbere okay ira community kayiheza ntago ari discrimination uzabukoze je te donne muri Uganda tandukanye urwanda tandukanye urwanda na Congo na Congo no Burundi Burundi tandukanye urwanda no Burundi tandukanye na Congo Congo ifite izo mpano zose uvuze ngo uhaye abantu ushingiye ku bwoko n'uko ubwoko bwo ubwimye ubwoko kubwimye uzagerayo uzabona umusoro ese bazagutora kuko ni ukuvuga ukoze discrimination urabaheje ahubwo muri iyo communauté wareba abantu bafite za competence abantu bafite izo competence nabo bazane ndumva ikintu M23 iri kugenderamo ka perezida wacu umunsi nibisimwa n'umushi Fani Makenga harimo ni vice perezida ndi kuvuga mu nivo y'icamo hajeho nanga nka AFC uzino rukiri kurasambura presque est yose hazamo n'abahutu barimo n'abatutsi stadire ushaka kubaka kiriya gihugu ukirengagiza bamwe kuko ntago abahindura uwo munsi ariko tangira ugira ahantu hera habeho za representativité n'udakora representativité ugafata insere communauté uzagonga uri muri bakira ukuta imbere reka noneho turebe afande icyo cyose kugira ngo ikitwa reconciliation for example nko mu Rwanda niyo mbone ko nkubaza ikibazo kimwe warabyumishe his excellence avuga ko ubwo bahagarikaga genocide yakorewe abatutsi
ndetse habaho no kuhora igihugu harimo abasirikare bamwe ba RPA bari bafite uburakari n'umubabaro bitewe n'iki imwe mu miryango yabo yari imaze gukorerwa genocide barapfuye barashize n'abasigare wenyine bashaka kwihorera ariko afanda arababwira ati no cyo gihugu dushaka igihugu dushaka n'icyo abanyarwanda mugomba kwihorera kubera ko hazabaho amategeko abantu bagomba kuba bayibazwa n'amategeko ntago ari we nka individuel cyangwa individual ushobora kuba gukoresha ububasha bwawe bamwe baranafunzwe bazije kintu ikindi nureba ujye ubona ko habayeho bamwe mu bantu baragifite ingengabitekerezo abandi bafite ikintu cy'urwango ubona nibo rwagize ikintu cya initiative ya unit and reconciliation ngira ngo niho hantu ushobora kuyivuga muri Afurika gisa nk'ikintu cyahamye kikanubakwa ikindi ubuyobozi bw'u Rwanda bwazanye ikintu cyitwa good governance kuko rimwe na rimwe iyo habuze unit and reconciliation habamo ikintu cya ruswa injustice ubwo ni injustice cyangwa nta butabera buhari usanga hari nta secretary cyangwa se corruption hari kutagira ukuvugira ubuyobozi budashobora gukora n'abaturage nubwo ngo bisaba ko habaho bonne governance iyo uvuze bonne governance ni uko ufite ibyo navuze ufite umutekano ufite ubutabera ufite ubuyobozi bwiza ufite justice ufite kurwanya akarengane kurwanya corruption kurwanya kugira education nziza abaturage bakagira uruhare mu bibakorerwa nyine bakwisangamo muri ibyo bintu byose cyo bita citizen participation nibaza nti ninde umuntu muri Congo muri iki gihe muri Eastern Congo wavuze nkunda nk'umuntu wahuje ariko nkawe nk'umuyobozi nk'umuntu nka colonel muri iki gihe hari abantu uzi hari abo wabonye mwakoranye ubu ni ibintu bishobora kugerwaho biridinzwe nandi ninde muntu ushobora kubasha gukora ikintu kintu cyane ko ibi byose biri kuba izi ntambara zikuba muri kino gice cya Eastern Congo ziraba hari ubuyobozi bwa Kinshasa ariko ubwabwo ahubwo ukongeza divisionisme ukongera gucanishwamo iyo mvangura ry'amoko riri hari style abantu bamaze imyaka myinshi mu buhungiro ndagira uhure muri opinion mu bitekerezo bya ubona byakorwa nande gute muzihe nzira urakoze nabanje gusasira ikibazo cyanjye ko nawe urabyumvise urakoze nicyo mpamvu nge navuze umunsi umwe ndi kumwe n'umunyamakuru munana ndavuga ngiye nkunda excellency nyakubahwa Paul Kagame kuko yaciye mu muriro cya mbere agaruka genocide yari gukorerwa abatutsi mu Rwanda nari ndi Goma 1994 hari mu kwezi kwa gatatu kwa kane hari hafi y'amazi nyuma ya hoteli Husi iki kifo cyose cyari cyuzuye imirambo n'amaraso yego niki wabaga utavunywa amazi g'ikivu wuzuye amaraso ariko ukuntu FPR perezida w'u Rwanda nyakwa perezida Paul Kagame yafashe initiative yo guhagarika genocide yakorerwa abatutsi ndakimushimira cyane no gucyura impunzi none cya kabiri acura ziriya mpunzi ashyiraho umuntu ubwiyunge bw'abanyarwanda icyo kintu ni ibintu ndamukunda igeze kubwira ko warambye ati fasha abasore bari kujya turakubwiza ukuri mu nkotanyi ariko bahe kibari bajye bagenda bava ko bagiye mutorere kwivuza amaso n'abandi bagiye ku university Makerere kuko hari ama service ga mubutu hari yayibunagana nkajya mbaha ibibari ngasinya bakagenda nkanabaherekeza modokari nkabagize ibunagana Uva basore bajyaga mu nkotanyi wabahaga ibari bibajyana bavuye Masisi bavuye simubye musengeri ngabari hani goma turaziranya cyane na gasuku baje kundeba kuva he chef de groupement dufasha ko niwe bamfashe no kugira ngo guverineri moto mupenda amereze iki document affectation nandi kumwe n'umugabo witwa rurenga aracyahari twagiye goma hamwe nabo rurenga n'umugabo witwa Nkuzimana n'umugabo witwa Kwezi mangira chef de groupement mfite imyaka 24 ariko objectif y'abanyepolitiki kujyana
kwari kwira ngo ngende atanga ibibare by'abana bavuye imasisi bavuye ibibwe bavuye inyanzare bavuye imirangi bajya muri FPR ariko motife bagiye mutorere bagiye makerere ku université bakabona ikintu baca ku barrière z'abasinipe sinipe rurenga arahari aba muri M23 rero ikintu nashaka kukubwira nyakwa Perezida Paul Kagame yabashije guhagarika genocide abasha kurekonsilia abanyarwanda acyura n'impunzi kandi abasha guhuza abanyarwanda hamwe twakaba twagomba gufata ugo mufano tukamwigiraho tugomba kumwigiraho byinshi nigeze kubivuga n'iterambere geje mu Rwanda gira inka mata amashuri abana bari kunywa mata acantuza inzu z'ibyatsi abahamanzanza abantu amabata abantu barubaka to gusadire yakoze byinshi akora diplomasi iri hejuru nyarwanda umunsi arubashe ku isi yego ikintu cyose niko hari hariho afite vision y'icyo agiye gukora rwari urugamba rukomeye cyane ikintu naragikunze n'ubunda ndamukunda cyane turi bukavu mugabe twase bacuruzi Evariste Sebacuruzi muri 2011 nandi kuri radio aramamagara ati Colonel Kazarama umvishe ko ze existence atambutse muri manda ya kabiri 2011 aramya ati president aratambutse antuka urabakantu banwe ndakishura Sebacuruzi ni umugabo w'ikigari cyuruzi umucuru w'ikigari Evariste nkora communique kuri televiziyo y'igihugu nari mfite access ukora ku ma televiziyo shimira insinzi congratulation ya Perezida Paul Kagame ubikorera he ibukavu kandi umusirikare n'umusirikare colonel mu gitondo kahimbi yabyutse mfunga na general Masunzu ati byo bintu ko bitagomba gusha kurira ndavuga no nge nagize sentiment ko mukunda ariko baramfungura c'est-à-dire dufite ishuri twakwigiraho twebwe nk'abakongomani ba est tugomba kwigira ku Rwanda inzira baciyemo n'umwe n'ubwinge inzira ya revolution inzira y'iterambere dufite ahantu twafata twafata ishuri tukaryambutsa ku iwacu transfer ya technology twayambutse iwacu vraiment tubivugisha ukuri twebwe ntabwo twajya kurahura umuriro umuco kure twawurahura mu Rwanda kuko gurahari yego dufite aho twigira ishuri icya kabiri warumbajije ninde wahuza aba bantu kubera ko hashize igihe semurarambiye mwebwe afande nimubona ari ibintu mukwiye guhoramo turarambiwe imyaka 30 ndore nkanje maze kuba umusaza saziye muri revolution reka ngusubiremo turarambiwe nka Fani Makenga yagiye muri FPR inkotanya kiri umwana mutoya ubuzima bwe bwose ni bw'igisirikare agikora mariage muri 2010 ushobora gukoze mariage muri 2010 umugore we barangijanyije amezi atatu ni baratarataanu hafi uko yabaga nibukavu muri operation umudamu akanza kumusura ukumva ajya atangira inzira y'ishamba ntabwo yigeze mu buzima bwe abona umwanya kwa kundi urubyiruko nago rujya kubyina yishima yahoza turuta mu kazi kandi kinyeshamba ntabwo yigeze abona kugira ngo igihe cye cy'ubusore nawe anezegwe yishimane n'umuryango we yishimane n'abana be reba imyaka itanu arangije mu shamba ntabwo byoroshye ni umutima ukomeye afite ni urukundo rwa patri ukunda igihugu no gukunda turarambiwe natwe dukeneye intambara revolution imaze igihe kirekire ariko ikintu cyari umaze kuvuga kiriho ikintu kiriho kandi ibyo nkubyira njye nabibayemo niho twakora na deba hazayuruza dukorane deba ambira ati Kazarama ibyo uvuze urabeshe hazagire umuntu wo mufuro mu Congo dukorane deba si la politique du Congo si la transformation socio-économique du Congo dukorane si la sociale du Congo ambira ati Kazarama ibyo uvuze n'ukubeshe fite ubunararibonye natangiye administration mfite imyaka 22 ni ukuvuga umuntu waduhuza ni benshi ariko ntabwo ariko bose ba habagamo twahuzwa n'abantu abantu baduhuza kugira kino kibazo kirangire twebwe communauté rwandophone yaba iya mbere ya reconcilia abandi kuko niko twababaye communauté rwandophone niko twababa mbere yo guhuza abandi bantu niko twababaye niko twahuye n'ubuhunzi niko twahuye
no gutotezwa muri leta ya Kongo nitwebwe twahuye n'ibibazo byose icya kabiri tukareba muri communauté y'abashi ya de leader kandi tubana nabo dufite ba leader tubana nabo babashi nabo turabafite dufite abandandi turabafite none tukarebamo izo abo basage tugashira hamwe tukareba ukuntu bakwicara kandi kino kintu neki urugero nk'abasage ubona muri communauté one phone ubwo ndavuga muri bose nabavuga niko wenda byabagira hingaruka aho bari ariko ushobora kubavuga ngo navuga uvuga kuko uravuga atabantu bashoboka byabagira hingaruka ku mutekano wabo ariko reka mvuge yuko dukeneye rassembler warasambura imitima y'abantu bose bari gauche droite nord sud dukeneye tout rassembler rassembler warasambura abantu bose kubashira hamwe uyu munsi kuko hari icyo kibazo cya crise ose de rwandophone kwanza kuko urumva hari abagiye muri leta nabo bakeneye kugaruka bakeneye abantu umuntu bakwiyumvamo tous ces généraux bari muri leta aho ndavuga amazina gaho kuko for example hari nk'ibigano twakoze hari mu colonel umwe wo muri FRDC nashatse kuvuga amazina ye ariko ari Kinshasa yambwiye ko nk'ibyo bavuze yego ari ukuri ibigano twese nyine bagize comment arambwira nawe arashaka kuvuga gusa ntibya we bishobora kudakunda kubera ko bamufunga ikindi mu buryo bwa environment dukeneye rassembler warasambura abantu bari kiri muri leta bene wacu nabo barafunzwe bari matekwa abanye politiki bacu bari Kinshasa baribeshe baragenda nta kundi bagomba kugira barabeshwe abasirikare bari muri leta bakaza bajoininga abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda abari hanze ya Uganda n'abandi bagiye hirya dukeneye rassemble ugomba gushira abantu bose imitima y'abantu bose ikamuruhukiraho imitima yagahuza imitima y'abahungu n'abakobwa y'abagabo n'abasore y'abadamu n'abagore n'abakobwa guhuza imitima yose abantu bose tukarebera mu kindi meki abahutu n'abatutsi abarwandophone dushize hamwe kwanza tukabiyambere isonga tugashira hamwe tukareka resentivalere tugareka gushaka gukira mbere yuko tugera mu gihugu ko tubona igihugu tukareka amatiku n'amacakubiri tukareka mu nyanganire igihugu ni kinini cyane niki nta wadukora hariya nubwo wazana izi ndege z'aba sud afrique nta wadukora hariya kuko amateka ubu ndavuga ko abahutu n'abatutsi muri kongo bahoze abanye neza uko uyu munsi ubona biri separe biseparetedi byabaye separetedi aho ubona uyu munsi abitwa abahutu bagiye mu cyitwa wazarendo yego baravuga ngo barashaka kwirukana umututsi ukamuhereza wo mu Rwanda nyange ngabitekereza jenoside bafite ya FDLR zabahaye icyo dukeneye rero rassembler visionnaire ko rassembler visionnaire ariko ntavuge ngo arebe ngo abahoze muri M23 nta kibazo bafitanye c'est question nange uwunguye bose umuyobozi mukuru ampereze manda Colonel Kazarama tugwahe commission ya développement investissement et mobilisation et conciliation iyo commission ihagarariye ngwahe commission ya développement investissement mobilisation recrutement et reconciliation ihagarariye aba basore bose n'abandi bari mu nkambi dejuru barabaje sur le manque de communication rega abantu batavugana ubundi bitana baduye none à la maison mugomba so mukeneye rassemble nkurikije abantu hakeneye uruvugiro donc mukeneye aho muvugira tukababwira ati ok ni kibazo ni ikihe iyi nzu kwari yanyu M23 ni inzu yacu M23 ni chama cyacu urumva ikintu rero waruvuze rassembler urasambura abantu bagiye muri leta urekonsiliya abantu bagiye muri leta bakagaruka ntabwo nshaka kuvuga amazina yabo kuko byabagiraho ingaruka ariko turabazi twahoranye nabo ariko ushobora kuvuga ati hari umuntu kuko urugero bavuze nkunda
hari n'abantu benshi bakunze bati nkunda navuga nkunda navuga makenga navuga serufuri navuga Moïse Nyabugabo navuga n'abandi n'abandi je m'excuse kuvuga amazina y'abantu n'ibyo nakubye byabageraho navuze kuko mvuze sud au nord abahutu abatutsi abo bose bakwicara hamwe nanjye kazaramareko fitiyo capacity yo kunga capacity abakongomani bako non nje mfitiyo capacity yego kuko ubivuga niki nta icyo akazi kazi nakoze nakakoze neza ngiye ni bira yange nakakoze neza ariko bese reka dutere intambwe ya mbere yo kuvuga ati dushizeho komisiyo irekonsilia abantu peve tukiraho duhera baza mwebwe batangije revolusiyo abayirimo bayitangije mukeneye kuba rekonsilia mukeneye kwihuza rasambulo bavuze hanyuma ubwo ndi kujya numve ko ari byo bavugaga abantu badukurikije baje kubyumva abantu bo muri Mouvement3 bahoze SNDP AFD RCD tout ça bose bakeneye guhura yes tugahura bagahuza n'imbaraga bagahuza imbaraga izo n'imbaraga hanyuma nyuma yabo hakenewe guhuza za community baturukamo zose okay niko mwavuze afande yes ibyo ngibyo izo mbaraga zose iyo diversité yose izo power zose zirakenewe kuko iyo reconciliation nizaduha mode y'ukuntu tugomba kugenda te nahakenewe tukadota un pouvoir ifite projet de société tugashyira au feu de route yabona amazi kwihuza bakicara bakadialoga est-ce que dialogue ni kibazo nekimbyira dialogue ni kibazo dialogue irumvivamo ibitekerezo ivamo none iyo dialogue ibintu byishya ni kaduhereza feu de route feu de route y'ukuntu tugomba kujera kiriya kintu kuko niba dukritika Kinshasa tugakritika Kiseke dafite mauvaise gouvernance tugakritika Kiseke dashiraho détournement Kiseke dashiraho division Kiseke datanga imbunda ku ba groupe armé agategura génocide iri gukoroga abatutsi muri Congo Kiseke akaba si n'abatutsi gusa n'abahema n'abanyamurenge ari kubica n'abanyamurenge no bantu banze Kiseke akabwira abahutu mwica abatutsi icyo kintu rero tugomba kutakora kwa mu makosa niba tumukritika tukaba tugiye kuzana change tugomba kuzana change dufite un programme bien précis tugenda dukorija nk'uyu munsi M23 maze gukorija sécurité ati mureba aho turi hari sécurité ariko tuhagaraho ngaho tugomba kureba sécurité maze ikutangira kuboneka reconciliation abantu bose mu karamoko gose gari hariya tugomba kureba abaturage si tubaze niki sur le plan économique non si tubahe sécurité niyo bazarya sécurité inda iyo tuyirebute iyo sécurité inda yego tuyidote kino gihugu tukidote transformation socio-économique turebe kuno bukungu bwazamuka aho dufashe progressivement tukeneye rero tuse valeurs izo valeurs républicaines kuzishyira hamwe tugafata feu de route tukicara tukadialoga dialogue igomba kuba permanent buri gihe abantu baganira naho abantu bavuga ati nge ndishoboye nge ndi umugabo dialogue ni inama hari inama ziba zikenewe okay afande wenda kugira ngo tugere ku musozo kuko tuzagenda tunaganira utanga ibitekerezo nyuma y'uko dukoranye ikiganiro sinzi niba ari amabanga ikiganiro twakoranye uvuga ko afande makenga aguhamagaye wamwitaba cyangwa wifuza ko mwavugana yaba yarageza guhamagaraho mwamwageze muvuganaho tutari twatandukana hari ikintu cya transformation socio-économique yego accès ku ma transformation socio-économique accès sur
le domaine. Kinyarwanda ngo birancanga ariko ndagerageza. Transformation socio-économique. Un programme tugomba kudota icyama hari ahantu dufasha. Ko dufasha ahantu henshi umuturage arindi ati ni igiki tubitezeho. Umutekano yego ariko muri transformation socio-économique tubiteze iki? Yego. Hagomba kuba un programme d'investissement, un programme de développement et d'investissement public. C'est-à-dire, il y a un programme qui va consacré dans le Congrès, il va dire que nous avons tout à l'heure, nous avons un domaine d'intervention, au Hins, nous avons un domaine d'intervention, nous avons un domaine d'intervention, nous avons un domaine d'intervention, nous avons un domaine abaturage tugatangira kubasha ama cooperative abaturage tugatangira kubamobiliza noneho no mwanzi FDL akaba tabafite ijambo tukabambira ama cooperative abaturage tukabashakira ubworozi gatangira kukorora tugatangira gukora bira biyaga bya vicumbi akosubwa M23 yabikora gute kiri mu ishyamba iki mu buzima bw'ishyamba bw'urugamba M23 ahantu imaze gufata asumba u Rwanda niturindira ngo izafata ahantu hangana na Rwanda na Tanzania uzabikora abasirikare bakora operation abakadre banjye politique bakora iyo mirimo kuko igihugwa nunararya n'osiyo ntirya bari kugwana ariko bari kurya nibafandi makenga n'abakomanda kandi courage félicitations mukora ako kazi ariko abanye politique abakada bakora iyo transformation iri base kuri éducation tuvuga ati c'est éducation ntabwo twatangira éducation il est professionnel, éducation, artisanal. On est venu yoga, on est venu yoga. On a vu le côté de la case. Est-ce qu'on a la santé? On a vu la health, tout ça courir. Ouzima, tu as vu que tu as courir, tu as un programme ouzima. Est-ce qu'on a courir? Mon éducation, c'est quoi? Mon hinzi, c'est quoi? Pêche de fâche, c'est quoi? Tu as dit que tu as tu as dit que tu as n'urubyiruko rwa abana batoye bafashwe n'intera hamwe zibabyaza abana bafite benshi bafiye mere jare tukayitekerezaho tukaba ibintu bya urbanisme imidugudu tuzatuza abantu bari gutaha tuzabatuza he izo programme zose za development tugashyiraho amazone ekonomike tugategura yego tugashyira amazone ekonomike tukazashyira nka za transport ibyo bintu byose environnement amashamba ko gatangiye gutemwa gushebuka butangiye kuzi parke bayimaze yego ifdere zarayimaze donc tukadota aba investisseurs nibaza tuzaba twafite zone économique yihe muri agriculture tuzaba dota ma code agricole gahe muri développement rural est-ce que twareba amazi est-ce que twareba nibindi nibindi est-ce que amashanyarazi kuko gakeneye ko nta kintu cyakorwa gadahari est-ce que ntago twareba ukuntu bya biogaz twabikora hariye ibyo bintu byose rero ntabwo uzavukira umunsi umwe ugiye kubikora ahantu ufashe ahubwo tugende kisha sivuga ati ba bantu batangiye kuzana n'aba investisseurs iwamuhaye amazi kumuriro amashuri batangiye gushyira amashuri y'imyuga batangiye kujya muri education batangiye kujya muri agriculture sante bamaze kwaromi tugende dukora ibi kisha sitashe gukora tubikore ama infrastructure ibyo bintu byashoboka gute kandi hakiri cyakintu uvuga cyarasambura cyo kurasambura kuko niyo bezi iyo ni bezi iyo ni ya kabiri iyo ni ya kabiri iyo ni ya kabiri izaturuka muri ya federute yego ya federute ya federute tuzaba dushizeho apura abantu ku dialoga a dialoga nta ndwara ni kibazo abantu bara dialoga igihe utanze dialoga buri febre igihe wanze deba umuntu wese wanze deba bari febre okay le febre anti ya deba dosoze yo konta deba avuga ati noneho bino na umbyiri byawe umutega amatwi musubize mu convenge kuruko abantu batagomba gukora deba uyakaze ibitekerezo akaze ibitekerezo dusoze yego ariko ni wanyemere niba waravuganye na Fande Makenga nje nakubiye wavuga yego cyangwa hoya nta kibazo njewe kuri ya Fande Makenga ni umuyobozi wanjye iwe mu rugo ni wanshi mu rugo donc nta rukuta yego kuri nje nawe nta bariye ubu nta rukuta
kuri nge nta nubwo bwigeze ruhamwe kuri nge nawe ntamba ampamagara atampamagara nsi kwa ari byarimo ri byanjye ibyarimo ni byanjye ibyarimo bimpesha inyungu zanjye bimpesha umutekano w'umuryango wanjye bimpesha umutekano w'igihugu cyanjye ibyarimo bimpesha inyungu z'umuryango z'igihugu isaha yose mpamagara nagenda ntago murigira muvugana nyuma cyaje nibyo nakubyiye nibanga reka dusoza nta n'ikibazo mfitanye nawe kandi ntabwo kizigera ariko n'umuyobozi wawe n'umuyobozi wawe afani ndagushimiye sinzi hari ikindi wakongeraho nyuma y'ibyo tuganiriye ariko ndumva twasoza ariko ndangije mvuga ko abantu bareke polemike icyamba gifite statut na règlement d'ordre intérieur na code militaire abantu bareke polemike hari umusirikare ukoze discipline afite ahanigwa umusirikare afite cyane abarizwamo abasirikare nta n'umwe nzi wavuye mu cyama abagiye bagiye muri leta dufite ubuyobozi bumwe ni M23 dufite umuyobozi mukuru w'icyama ni Bertrand Bisimwa dufite vice president akaba chef d'état major ni General Makenga n'abandi cyama ni cyacu twese ni cy'umuryango ni cyama gifite vision yo guhindura abantu rero bareke polemike no kwita abandi bahaduye umuntu yakwita aduye ajya amenya ko imyaka 30 urangije uganira icyama wasize umuryango wa n'abana bawe ari mu bucuruzi ajya bireka abantu bita abandi ngo bari gucuruza amasamaki n'ibindi babireke cyangwa ni cyacu twagikurumekeyemo twabuze imiryango yacu dusaziye mu kintu nta usumba M23 kunsumbya no gusumba abandi bakibabariyemo cyangwa ni cyacu tuzakijyamo kandi mpamagariye ba komanda bose kujoininga evolution kujoininga akazi bahozemo n'abandi basirikare bose murakoze sawa urakoze cyane reka tugushimire fande Colonel Kazarama wari umuvugizi wa M23 mumbije ko yari na G5 ubwo ni urwego rwa gisirikare rukorana n'abasivile n'abasirikare warukora politike kora politike gisirikare na komiseri politike yego tumushimire kubwo ibitekerezo bya atanga hari ibitekerezo bishingiye kubaka communauté rwandophone ubwo n'abandi bandi bo muri Eastern Congo muri rusange ariko cyane igice cyo mu burasirazuba bwa Congo kubabandandi abahunde abanyanga abakobo abashi abanyamurenge abatutsi abahutu bose bose bashobora kuba abantu bamwe ntihagire kubaho ntihabeho ikintu cya divisionisme ndamushimiye kubwo kuza kuduha ibitekerezo bye ngira ngo n'ubutaha azagaruka afande mushimirwe rwose turamushimiye nawe nibaza ko nitwaye neza imbere yawe nta kibazo ntabwo nabogamiye oya ufite professionnalisme nk'umunyamakuru kandi ikibazo cyacu uracyumva kandi courage kuko cyo nzi cyo tuzagera ahantu udusanga tunezerewe turi mu rugo iwacu nako dufite igihugu urakoze cyane ndagushimiye.